Umva ugomba kumereza ibyanjye ase ibintu ushaka kubura ni ugomba kumereza hanga hano ubu hana amafaranga ari ikintu ufite hano hana amafaranga nuko nuko mfite ibi nuko ibi bintu uzi icyo nabizani eh ibi bigomba kutaha amafaranga na cano yawe bago bana ugomba kubimereza nako bimereza ngo nibyo kumaze ibi kapu birataha amafaranga amafaranga avuye amafaranga avuye rero Harumuntu waje adutwarira abakobwa ni bashiki banje abajyana babwira ko azabafasha okay bashiki banje na abahanzi ababwira ko azabafasha akabakorera indirimbo ariko izo ndirimbo zikajya kuri cano y'abana none yarahindukiye abana babana kubera na abana batoya nago bazi ibintu by'nkibyo ngibyo dukebuka indirimbo yakoze azishyize kuri cano ye none rero ngiye cyo ncaka na musaza wabo ngomba kubona iyo cano n'amafaranga uko byagenda kose kandi ndayacyura mese iyo cano uvuga ninde wabafunguriye cano byatangiye gute cano abana na abana umuhari umuntu wabafashaga mu cyaro cano niyo wayifunguye ahubwo kuntu uwo muntu yaje akoma ni nk'ibintu ngiye babyara nancanze nanukuntu ngiye nabona nabifata ukuntu yaje hajemo gwivumbagatanya nkabona abana bagiye tutanabizi bagiye gutyo ngo bagiye ngo za Kigali ngo ngiye ndashaka kureba uwo muntu ngiye ubizisane we nshaka kureba akambwira abo bana niba ari abase cyangwa ari abanyina kujya bafatirana ntago mbyumva neza cyane sibye na famiye n'abuzukuru bazaryaho kuko ndabizi uko abana bashiki banjye bafite impano kandi iyo mpano izadutunga twese seri ibyo nkubwira ni ukuri ibyo nkubwira ni ukuri miliyoni 15 ndabizi neza ndazicyura uko byagenda kose ndayacyura imbere n'inyuma hano naho harimo umufuka tambwira ngo ndabura aho nyatwara nashake na kiro jana ndayatwaramo ibikapu bitatu I Kigali ndabizi habaye za shitingi zigura 2000 nago gukuramo 2 muri miliyoni 15 nkatwaramo nago ari ibintu bizangora uko byagenda kose ndayacyura uko wabifata kose ariko reka nkubaze ari nkawe ibyo bintu byabayeho wabyihanganira oya wabyihanganira ibyo ni ibintu byumvikana ngomba kuyacyura kuko ntabwo umuntu azaza ngo adufatirane ngo turi abanyacyaro iterambere ahantu hose ryarageze kuba dufite umusaza wacu perezida Paul Kagame ibintu byarakemutse nibyanga ngenda ajya no kwa perezida igito ikirego nyitange ariko twe tubona ibyacu n'abashiki bacu tubabone uwo muntu waje agafata abana akabagira abastari igihugu cyose kikabamenya no hanze y'u Rwanda barabamenye ahubwo nabarega ntago muzakomaho gute muzakomaho da ntago bishoboka bari abana n'abana ni bashiki banjye none ubwanjye nje nibyanga na mama zaza na papa zaza familia yose none tuzajya adutunga ku ikofiye noneho kandi nubundi tuzavayo uko byanjye nakoze tuzaza bikemutse dukomaho gute yabatanze none se yari yayagaruza yari yayaga okay naribi icyo dushaka afate abo indirimbo bakoze azishyire kuri cano y'abana narangiza akure mayo yabatanzeho adusubiza abana bacu n'amafaranga asigara ariko byo kuvuga ngo abana barakomeze bitwa abana ba rene reka nago bigomba kubaho nago ibyo bintu ngiye mbyemera ariko nk'ubu ngubu nubwo ubona ndi umunyacyaro ubona magazine ubona iterambere ahantu hose ryarahageze nanjye uko magaze mu cyaro ubona ngiye Kigali ngezeyo nago wavuga ko ndi umunyacyaro ahantu hose byaje kwemera nago rero nanjye ibyo byose abakorera natwe ubu twabonye igishoro byarakunze ntabwo byavamo umwanzuro wo kubakorera kandi yararangije kubagira abastari
umutabi bakoreye mbere ya ibyo ngibyo ndabyemera yarabibakoreye ariko ikintu cyose cyabiteye nuko yafashe indirimbo z'abana akazishyira kuri channel kandi ibyo ni ibintu tutigeze dusezerana ntago byari mu masezerano twagiranye niba rero bitangiye kujya kuri channel ye urumva yahinduye amasezerano twagiranye ntago ibyo bintu ari ibintu yagakwiye gukora barana abana uko wababwira kose barabyumva kuko bakeneye iterambere imbere yabo babona buri kimwe cyose rinabi akibakorera ibyo bya cano ntago bazi iyo biva niyo bijya bo babona bakore indirimbo bashaka inkweto nziza akabagurira bashaka ikotegeza akaribagurira akabafata gutyo ntago rero ibyo bintu twe tubyemera natwe twaje kumenya uko bigenda natwe tuzabyikorera nibihagarikiraho ngaho niba tudahinduye amasezerano ngo abana basubirane cano yabo ntako twe tubyemera Irene Harris wa mahoro ndumva ndacyeka ari amahoro kumbo no ufite ibikapu nk'umuntu uhunze nayinje gutwara amafaranga yanjye na cano yanjye murayama cyane muyama ko numva utangarase cano n'amafaranga yanjye ngomba bigomba gutamo hano urabona naje nje se mama wari hese mama wanje se mama wanje uramushakira iki nge icyo nkubajije nago cyumba chaka cano n'amafaranga yacu na cano mfite ngongo ubundi kwanza nano bwa rwe negotiate nawe ndashaka no Renari nawe hari ugomba kumunyereka cyane nago umunyereka amagara police uramunyereka nago umunyereka nawe hari ariko menya mufite inzara y'amafa ya cano None tutayigira urakeka ko murashaka gutungwa n'ibyabashiki banje se bo cyaro bayifata ro hari se none mwabatwayemo bakuye wowe muri bara uwo wabyayemo ninde ariko ndatwe ndizera ko musazanye ariyo tumye amenyekana yatumye bamenyekana ari wabamenyekanishe no wabyaye ufite agaciro kubana ninde famiye ndikumva ntago muzi byo muri mu cano cano urumva cano nyine ari cano ni yabana ni yanyu nta cano dufite cano ni yabana ni yanyu nsubize ni yabana ni yanyu tegereza rena guye cano araye mama ubuhe buryo araye gushira mu gikapu nkuko wabizanye oke nyine muyimenye nyicura ibyo tuva ibyo mvuga nago mbyumva se cyangwa nuko muri Kigali mumbona nurutse mu cyaro niyo mama narari gasura umwe nago mu byumba mugomba kuma ibyanjye cyane nago mubima Muhamagare vavuba nago ndi kunogosya nawe ndumva bikazi cyane yabaye cyane abantu bose muri aho ubu nyine mwamuzi ngo mwagura amagorofa n'igipangu ndakimanuka na mucyaro we wimbwira ibintu byinshi reka muguhamagare muhamagare Irene hano bashaka cyane ndabona musaza Dorcas yaje ni njyewe musaza we ugomba kumereza ibyanjye nta bintu byinshi tuvugana so sakurese aracyariho ngo ari hehe ko tuguta muhamagara na muhamagaye igiye na hereye ngiye reka nago ibyo bintu bishoboka araje ambwiye ko ari kuri muhamagara ngiye muhamagare nago ngiye ndimo naje gukina hano urabona ndarari Kigali ngiye muhamagare Niyo yaba ari burayi nagusangayo nago wambwira ngo urancheka gute cyane. Nese nari impari ndabizi. Muhamagare mbibone. Icano wambwira cyano kundi bimeze. Ituma umuntu atajya mu kazi ngo ni cyano. Muhamagare mbibone. Nago bizashoka. Kutamuhamagara. Manite yanci. Alo? Beni wamfashije ko batumye najya mu Irene wamfashije koko mubwira banguke
Yego na nene ni amayinite nari ni amayinite ku munyitwa Ben niyo mpamvu baranampagarikiye abantu ni amayinite. Umva Irene mbabara bumwatumye ntajya mu kazi. Bazanye ibika. Menya ari no mu cyaro noneho yeswe. Nyine Araje. Araje. Ne ndayicenyerera iyo niyo cano ikibazo gihari ni ikihe mba ni ikihe kwanza amanzu kuremo rinete kuramo rinete pa zikuyemo byaba bibi kuramo kuramo sinjya kuramo rinete nakuyemo byaba bibi na kintu mfitanye nawe na kintu mfitanye nawe nazishyira hano mu gahanga ndabuzikura okay reka nkubwire iki ngende umva ugomba kumereza ibyanjye ibintu ushaka kubundi ni ugomba kumereza hanga hano ubaha na amafaranga ari ikintu mfite hano hano amafaranga nuko nuko mfite ibi nuko ibi bintu uzike icyo nabizani eh ibi bigomba gutaha amafaranga na cano yawe bavuba na ugomba kubimereza ntago bimereza ngaho imwana je icyo no icyo ushaka kuvuga ntago nyumva urashaka cano yawe nchaka cano yanje na amafaranga cano y'abana bacu na amafaranga none aha ngaho tubimereza none kuko kuri umufuka mu mufuka se abakire ariko wa mugare ngo mwateye imbere wasanga unana yakenyereyo icyo icyo eh indu yibitse se cano yabaye cano kabisa itaba cano itaba cano abakire barabana cyane bashiki bari bice eh barane bashiki banje urukumva bafite uburenganzira bwose bushoboka yaba tababahanze se mwari kubaho gute ko numva cano yabaye none wowe kubabitse we batababahanze wari gukwari gufashande ubuse bari muri baga yanjye bari hehe none wowe turabafite ngwirene no gushaka turabafite ngwirene nyine namubonye we no uvuye mu cyaro mu nawe nini bibura nese ndanabatwara na mu cyaro nange twanavuga ubonye uburyo njemo akazi nari ndi muri akishe ubonye uburyo njemo nteze motari ibyakazi amasaha ntakaje umva nkubwire niba rirene niba rinde amasaha ntakaje urayanyishira amasaha ntakaje isaha yanjuzi fata amafaranga ayo mafaranga ukuremo amasaha utakaje isaha imwe mba ngore 100,000 ibihumbi bengahe ubyo tubara nabyo nayo yaravuga ariko urimo kundusha uko ubona ibi byose ntabwo arimo mwabitangije isaha imwe ibi byose ntabwo arimo mwabitangije 100,000 ukorera 100,000 ku isaha imwe uri president Ende Irene ndas Irene wasanga ari no gukora ariko abashiki banje ariko nuko turabanya cyaro niyo mpamvu mwadufatire reka nkuremo rinetu ndebe neza niyo wabuzikuramo niyo utazikuramo icyo mubwira cyo ubwo ngende nabatende kutagira kwe tuba twara ari imyumbati n'amadegede nago wambwira ngo wowe na wambwira ngo wowe ngo mwanga iyo mico iyo mico ari mwirwa murya cyane atwe uziri kwati nambara amafaranga y'ukura naba nabafunga na nabino mwasamumbwira mwebwe murambwira ngo mume 200,000 ndabicura ndabicura nta kintu tuvugana ndabicura nta kintu tuvugana mumereze cyane n'amafaranga mbije ubundi nta muntu nge nta muntu ubireka nge mvana muri ne yo zivana mu bavya nayimenya ni ihe mumereze umva ngere kankubwire rukumva cyano ni ubu bakubwiye mu matwi ngo ushaka cana ntabwo uzi ibyari byo ntabwo nzi ibyari byo mumereze ibyanjye nta bintu byinshi kuko uri kumwe na Irene wumva nige turi kumwe okay okay Irene nge ikintu twumvikana urama cana bose wagiye byagenze bite se ni cana ndaje sanga sister hano akazi ka pango rwacu ore bouncer uri cana sanga baranga uri cana naje ngo gushaka cana ye Wowe ibi ngibi wowe urabizi wowe ko numvuze gushaka cyane tegereza yano cyane cyane mujye mushaka cyane Eje ntabwo ndimenyera yewe Usimbi zari meza nta ndi umenyera cyane uzi kunyangize None se nkawe Irene urabona ibintu muri iki gihe birizagara byabizagara ngo wafashe abana babo bakobwa urabamanajinga none isi yose yarabamenye no mu gihugu turabaza none kwabonye itangazo wadusomeye ngo abana warabafasha ubica urubozo ntawe urabivuga hege okay aho ngaho ikintu nabivugaho kuba abana narabafashe urabona ko nko muri entertainment yacu ari uburyo
ugenda ufata abana bitewe n'abana uburyo bagiye bafitemo impano. Ubundi iyo umaje gufata abana bafite impano bigenza gute? Okay, mbere na mbere ikintu dukora turabanza tukareba impano zabo, tukareba uburyo baririmbamo. Niho ugenda umenya ko umuntu afite impano, noneho ukabona kumuzamura. None se ibintu biri kuvugwa ngo abana ubariraho, ngo umaje kubariraho miliyoni zigera muri 15, ibyo bintu urabyemera koko ngo baguhaye ngo ni impano ngo ni imfashanyo? Wewe ibyo bintu uvuga iki? Okay, ibyo ngibyo bavuga ukuntu bigenda, urabona nka CEO IM Entertainment ukuntu dukora. Ni ukuvuga ngo kubwacu niyo waba ufite impano, hari uburyo ibintu bikorwamo. Ubu ufite impano ariko ukagira umuntu ugufasha. Ushobora no kuba ufite impano ntibikunde. Ni wa gutwe ikintu dukora, turabazamura bitewe na ya mpano yabo, kugira ngo ibihangano byabo abantu babashe kubyumva no kugira ngo bigere ahantu kure. Nuwango rero aba bana batangiye kubona, tutangiye kubazamura, batangiye kugira ama views menshi, bumva ko twe nta rundi ruhare twakoze, ahubwo bumva ko bo hari ikintu bari gukora. Ibyo turabyumva nibyo, ariko se nk'ibintu bavuga ngo mwabisha urubozo koko, iyo murebye musanga mwarabisha urubozo? Oya, ibyo bavuga ngo twabisha urubozo, ibyo ni ukubeshya. Nta kubica urubozo kundi. Twebwe abana twabagize abastari, nabafashe tugitangira, abasabu twe dufite barazwi kandi nabo barabazi, abo tugezeho ubu ngubu barabazi, babaye benshi, bariyongereye bitewe n'uko twakoze ko twarabazamuye. Hagati aho rero twababaza, ntabwo tuzi ikintu bashaka, batubwira uko bimeze. Niba bumva bashaka gutandukana natwe, ntabwo tuzi aho biri kwerekeza, batubwira uko bimeze natwe twumve ko ari cyo twakora. Aravuga ko nutabasubiza cano yabo ngo na password wahinduye urafungwa hagati y'igifungo kiri hejuru y'imyaka 3 kugeza kuri 5. Ibyo byo ubyo ubibona ute, iby'igifungo byumva gute? Buriya ibyo ngibyo biba ari ibintu byumvikana kandi binoroshye. Ikintu tugomba kubanza gukora, bagomba kubanza kureba ibyo twabatakajeho. Twe tuzicara turebe ibyo twabatakajeho, turebe na amafaranga ahageze. Ibyo bari kuvuga ngo amaviews ngo yariyongereye, amafaranga yarabonetse, ibyo okay, ibyo turabyumva. Tuzicara turebe ibyo twabatakajeho tubikuremo, ibisigara tuzabibaha. Ibyo nta kintu bitwaye.